ubundi nyine uhita wumva ko uwo muntu ntabwo ari mu mavuta, nta muntu w'Imana wishyuza agakiza twagaherewe ubuntu. Wowe wenda tuvuge wenda ko ngo yasengeraga mu itorero ry'uyu nguyu Harimana Bosco, urumva barasenganaga, aza kumubwira ko ngo yazamusengera ariko mwaka ibihumbi icumi by'amadolari, ubwo ni miliyoni icumi z'abanyarwanda. Umugabo ngo arayamuha, barasenganaga, ategereza ko indwara izakira, araheba. Ariko kandi noneho wumve ukuntu uyu mugore wa Bishop we, umugore wa Bishop we ni umufatanyacyaha kugushukana, ariko nanone akagira ikindi cyaha cyo gukangisha ku mashusho y'urukozasoni. Icyo cyaha cyo gukangisha amashusho y'urukozasoni, none umugabo we nawe ni umufatanyacyaha kuri se bantu bafite urusengero ngo yitwa Zerefati Holy Church. Ukibaze niba abantu nyine twagakuyeho imbuto cyangwa se bakatwereye imbuto aribo barimo batwiba, biraza kugenda gute none? Ugasanga wenda ni ibintu ushobora gutekereza ugasanga biburiye igisubizo, ariko wote nanone isi irimo iragenda yandi. Ariko nanone muri bibiri navuga ngo nimutagira ubwenge nzabareka. Tura ntabwo ari umubare runaka, uyu muntu avuga ngo nudatura ahangaha nta mugisha ubona, ntabwo umugisha utangwa n'uko watwemerera cyane. Ndibuka igitekerezo kimwe muri bibiliya, hari umupfakazi ngo waje gutura atura ituro rito cyane, ariko mu gihe abandi baturaga menshi ariko basaguye ku byabo, nuko Yesu ngo arababwira ati wowe nubwo utuye ritoya ariko urabarushije, urabarushije. Ibyo nk'ibi bivuze iki rero? Ntabwo itura ari umubare runaka umuntu aguha. Nubona umuntu agiye gusenya nk'uvuga ngo urampa aya ngaya kugira ngo usengere, jya ni umutubuzi. Imana yumva buri umwe, buri wese Imana yamwumva, aho waba uherereye hose Imana yakumva. Umuntu wowe ikiguzi koko yari yamwijeje kumusengera akajya gute agakira, ntubona ko biciriritse cyane kabisa. Igihe rero icyaha cyama Bishop Harimana Jean Bosco ashobora guhanishwa igihano kitari munsi y'imyaka ibiri ariko kitarengeje imyaka itatu, ni hazabu iri hagati ya miliyoni eshatu na miliyoni eshanu nk'uko biteganywa n'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange. Yesi, nizere ko mumeze fureshi, nizere ko mumeze neza, aho mwaba mukurikiye Infinity Omega Media. Umunsi ku wundi turatugaruka ku makuru agiye atandukanye. Kigali hari imvura nyinshi cyane, ariko byanga bikunda kiba kigomba kubuza Impala gucuranga. Tuba tugomba kugira iminota mike tukaganiriza ku birimo kuvugwa hirya no hino. Mu kanya ubwo rero ndimo nganira n'uwitwa Gasuku, twibaza duti se wa mugani umuntu kugira ngo akwizeze ngo azagusengera umuha amafaranga. Yego, birashoboka wenda ko ushobora wenda kuba udafite n'amavuta da yo kuba wasenga ibikorwa bikaba. Ariko se mbere y'uko umuntu akubwira ngo ndagusengera ariko banzuma amafaranga cyangwa se banzuma ituro, wowe ntabwo wakoresha ubwenge bwawe ukavuga ngo ese uyu muntu ko nubundi umuntu atishyuza mbere yo gukora, wabanje ugasenga ukerekana ibikorwa by'ibirimo kuba, noneho nyuma wenda ukaba wazishyuza umuntu. Ibi wenda twabiganiriyeho dusanga koko bano bantu batwarwa amafaranga nubwo koko ari ubujura bushukana, ariko nabo nta n'ubwenge baba bakoresheje. Umuntu nawe ngo nzagusengera ngo ukire indwara, indwara umaranye igihe, indwara ya burundu ufite, nzagusengera ikire, nzagusengera ikire, ariko banzuma amafaranga. Ukibaza se amafaranga niyo aguramo imiti wenda ituma akira? Ese amafaranga niyo atuma wenda uwo muntu navuga ngo niyo amuha ububasha bwo gukira? Amafaranga niyo amanura abamarayika kugira ngo bamuhe imbaraga zo gukira? Ibi ngibi mbivugiye wenda ku nkuru mba nabonye. Hari inkuru mwagiye mubona isirikira ku mbuga nkoranyambaga yitwa Bishop Bosco, urumva umwana vamo urumva umwana he Bishop Bosco ikintu kiyoboje noneho ni uko yariye amafaranga umwizera. Ushobora kwibaza ngo hari ibintu nyine biba bidasobanutse. Niba umuntu umushobora kwenda umuntu yavuga ngo uri pasiteri we, niwe wakamuhaye umurongo wo gakiza, niwe wakamuhaye umurongo wo gukizwa, noneho uyu munsi none wowe wakamuhaye umurongo wo gukizwa niwe urimo kumwiba. Ni ibintu bibabaje, ni ibintu bibabaje kabisa. Nabwo rero noneho ikintu kibabaje ni uko n'ibyaha byanakoranye n'iki n'umudamu, iyo kintu noneho kinababaje cyane. Akaba yitwa rero Bishop Harimana Jean Bosco n'umugore we barafunzwe bazira ituro remereye cyangwa se bazira kwaka amafaranga miliyoni icumi. Ni amafaranga menshi cyane, ariko kubibaza nanone umuntu ushobora kuba afite ubwenge bukeya wowe ngo ajye gutanga amafaranga bamusengere. Yego, birashoboka umuntu ashobora no kugushuka, niyo mpamvu ugenda byiswe ubujura bushukana, urumva. Ariko wakibaza ngo ubundi wa mugani mbere y'uko ubujura bushukana kugira ngo umuntu akubwire ngo njyewe uri amafaranga usengere, ubundi nyine uhita wumva ko uwo muntu ntabwo ari mu mavuta, nta muntu w'Imana wishyuza agakiza twagaherewe ubuntu.
wowe wenda tuvuge wenda ko ngo yasengeraga mu itorero ry'ungu hari Imana Bosco urumva barasenganaga aza kumubwira ko ngo yazamusengera ariko mwaka ibihumbi icumi by'amadolari ubwo ni miliyoni icumi z'abanyarwanda umugabo ngo arayamuha barasenganaga ategereza ko indwara izakira araheba ariko kandi noneho wumve ukuntu uyu mugore wa bishop we umugore wa bishop ngo ni umufatanyacyaha kugushukana ariko nanone akagira ikindi cyaha cyo gukangisha ku mashusho y'urukozasoni icyo cyaha cyo gukangisha amashusho y'urukozasoni none umugabo we nawe ni umufatanyacyaha kuri se bantu bafite urusengero ngo yitwa Zerefati Holy Church ukibaze niba abantu nyine twagakuyeho imbuto cyangwa bakatwereye imbuto aribo barimo batwiba biraza kugenda gute none ugasanga wenda ni ibintu ushobora gutekereza ugasanga wiburiye igisubizo ariko gute nanone isi irimo iragenda yandi ariko nanone muri bibiri navuga ngo nimutagira ubwenge nzabareka birakwiye ko n'abantu bakoresha ubwenge kumva ko umuntu ugiye kumuha amafaranga ajya gusengera bino byabaye no ni same case ubujura bushukana nicyo cyaha witwa pastor apostle yongwe yakurikiranyweho yongwe murabyibuka cyane yongwe nawe ni uko byaragenze yakaga amafaranga abantu kugira ngo abasengere uyu muntu ukwaka amafaranga kujya gusengera ntabwo ariho umwuka wera ntabwo ariho umwuka we kujya gusengera umuntu si ikiguzi umuntu ashobora guyishimwe ariko ishimwe si umubare uri presize ku buryo bujya kubwira umuntu ngo urabe ibihumbi bitanu ngusengere ntabwo ari ikiguzi umuntu ashobora gusengera niba umuntu arwaye umuntu uri guha miliyoni icumi atansiyo aho ari umuntu ufite amafaranga umuntu ashobora gusengera ubwo bukaba wakira ukazamugenera ishimwe wowe wenda nkurikije aho imana yankuye nkurikije ko wenda wansenye nkabona umugisha umeze gutya na gutya akira ituro ariko nta na hamwe navuga ngo umuntu yenda akoreshwa n'amafaranga kugira ngo asengere umuntu ntekereza ko ni ubujiji n'abantu bakwiye kugenda basa naho rimwe na rimwe wenda byo gukumira kuko birababaje kubona umuntu ashobora kuza kubwira ngo ndagusengera ariko umuhaye amafaranga ndaguha amafaranga usenge si ntabwo mva nyine kuba umuntu ari muri bizinesi ibintu by'imana mwabigize bizinesi usigaye usanga uyu munsi none umuntu arakora ikiganiro ngo shyiraho ituro amaturo ibintu byitwa ituro ngo ituro ntabwo ari itegeko ntabwo ari umubare runaka yego gutura simbikuyeho ariko gutura ntabwo ari umubare runaka uyu muntu avuga ngo umuntu udatura aya ngaya nta mugisha ubona ntabwo umugisha utangwa n'uko watuye menshi cyane niba ukaba igitekerezo kimwe muri bibiliya hari umupfakazi ngo waje gutura atura ituro rito cyane ariko mu gihe abandi baturaga menshi ariko kubasaguye ku byabo ni uko Yesu ngo arababwira ati wowe nubwo utuye ritoya ariko urabarushije ibyo ngibi bivuze iki rero ntabwo itura ari umubare runaka umuntu aguha nubona umuntu agiye gusenya nk'uwo ngo urama aya ngaya kugira ngo usengere by'ubuto ni umutubuzi uyu rero witwa Riba Jean Bosco akurikira ngo icyaha cy'ubutubuzi cyangwa se ubujura bushukana ndetse no gukangisha undi amashusho y'urukozasoni icyaje kubaho ni uko uwo muntu nyuma y'aho waba wahaye amafaranga numaze kugira ngo ushobore kuyabona gute urumva ariko byaje kurangira nyine amashusho batajya kujya bakangisha umuntu umuntu aza kujya muri ribu ribu rero yabataye muri yombi bakaba bafungiye kuri sitasiyo ya polisi bakaba bafungiye kuri sitasiyo ya polisi ya hehe kandebe urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha ribu rwemeje ko rwateye muri yombi bishop Harimana Jean Bosco umushumba w'itorero Zerefati Holy Church n'umugore we Mukansengiyumva Jeanne bakekwaho kurya umuyoboke wabo ituro rya miliyoni icumi ariko ibaze kurya umuyoboke wabo ni ukuvuga ngo niwe muntu bakereye imbuto ntaho bitandukanye na wa mupadiri nabonye ejo ngo wafashe umwana ku ngufu y'imyaka cumi n'itanu yareraga yakaba yari umubyeyi we yakaba yari umurezi we umubyeyi akuzaniye umwana ku ishuri irindwi urumva birababaje kubona tugeze aho umuntu wakakwereye imbuto umuntu wakabaye ari we muntu wereraho imbuto cyangwa se umuntu wakabaye ari we muntu ngira ngo utange amakiriro kuri wowe umuntu wakabaye kubera umubyeyi urimo kwangiza umwana nawe ibaze kurya umwizera wabo urumva se uzaba umwereze imbuto urumva se undi muntu azagenda avuga hanze akuvugaho gutya birababaje ni ibintu bibabaje ntekereza ko wabuga n'inyama twashyira inzego z'umutekano zazabigiyemo zigahita zita muri yombi abo bantu nawe ndamuze ariko ubona ko abantu ntabwo biga abantu nta masomo bafata ibi bintu byabaye kwitwa posto yongwe muzi igihe yafunze nawe yarakurikiranywe cyangwa icyo ngicyo ingingo y'ijana na mirongo irindwi na gatatu mu mategeko anabyaba ko wenda umuntu wahamijwe n'iki cyaha ahanishwa hagati y'imyaka ibiri n'itatu urumva rero nk'abantu mwumva imvura yabaye nyinshi nsa n'umuntu uhindura location gatoya ariko kimwe mu bintu bibabaje ni ukubona uyu muntu wakereye imbuto abantu ari we ubagusha niba umwizera wawe ushobora kumurya miliyoni icumi kugira ngo umusengere icya mbere cyo ni umutekamutwe icya kabiri cyo uyu mwizera nta mbuto umwereye nta n'undi mwizera azakuzanira
ahubwo azanjye navuga mu bantu nyine kuri usanga itorero ryawe rigiye ribura abizera nyamara mu bintu navuga ngo bidakwiye bidakwiye habe namba urumva Dr. Mangira Bitsi rero umuvugizi wa Libu avuga ko Bishop Harerimana n'umugore ariko ibaze gusa abana basigaye kandi wasengaga ituro ntabwo ari ikiguzi ntabwo ari umubare purisise ku buryo ubwira umuntu ngo nkuramo ibihumbi miliyoni icumi ariko n'abantu nabo babashe kugira n'abantu nabo sinzi ko nabivuga gute ariko n'abantu bakwiye kugira ubwenge bibiriya niba ngo nimutagira ubwenge nzabareka n'abantu bakwiye kugira ubwenge urimo ko umuntu agiye gusengera kubera ikiguzi umuntu aragusengera ngo ukire indwara umuntu aragusengera ngo ubone ubutunzi umuntu aragusengera ngo ubone viza umuntu aragusengera ngo ubone inzu ugasanga umuntu ukubwira ngo aragusengera ngo ubone viza nararigera n'i Kanombe ku kibuga cy'indege nibura naherekeje umuntu ariko arimo araguhizeza nyine ukuntu ngo azaguha viza yabanje akayiha cyangwa se akayiha mu muryango umuntu aragusengera ngo ukire indwara nyamara ugasanga nawe muri famiye ugenzuye ushobora gusanga harimo abafite indwara cyangwa se harimo abarwayi Ndi rero Libu yafunze Bishop Harerimana Jean Bosco akaba umushumba w'itorero Zele Fighting Holy Church akaba afungwa sino kuzamo Libu rero ikaba yafunze Bishop Harerimana Jean Bosco akaba umushumba w'itorero Zele Fighting Holy Church afunganywe n'umugore we sinzi wenda niba murimo kumva uburemere bw'ibi bintu ukuntu biba bimeze wenda rimwe na rimwe usanga ibintu byitwa imyizerere mwahonge abahanuzi b'ibihoma abanyabahanuzi b'ibinyoma bareze basanga umuntu araje ahanuriye umuntu ibintu bipfuye basanga umuntu araje ahanuriye ibintu hari abantu nzi ubukwe bwagiye bupfa ugasanga umuntu araje akubwira ukuntu nyine ngo uwo muntu muri kumwe ngo atamukwiriye ngo atari uwawe kugira ngo akuyobye ugasanga muri make arimo araganisha kuri we bikarangira ngo umubanye nicyiza ko abantu ngo bakwiye gushishoza bakagira ubwenge umuntu niba akubwiye ngo ndagusengeramo iki ngiki ndagusengeramo ituro umva ko umuntu ari umutekamutwe sinzi mpamvu wenda abantu batarabyumva neza kandi ingero zihora ziba Libu rero ivuga ko umwe mu bantu basengeragamo ituro Zele Fighting Holy Church yatanze ikirego avuga ko Bishop Harerimana yamusabye kumuha miliyoni icumi urumva bo bashyizeho ibiciro baragurisha bashyizeho ibiciro ngo yamusabye kumuha miliyoni icumi amwizeza ko azamusengera agakira indwara amaranye igihe kirekire imana yumva buri umwe buri wese imana yamwumva aho waba uherereye hose imana yakumva muri none w'ubuyobozi ikiguzi koko yari yamwijeje kumusengera akajya gute agakira ntibona ko biciriritse cyane kabisa igihe rero icyaha cyama Bishop Harerimana Jean Bosco ashobora kwandishwa igihano kitari munsi y'imyaka ibiri ariko kitarengeje imyaka itatu n'ihazabu iri hagati ya miliyoni eshatu na miliyoni eshanu nk'uko biteganywa n'itegeko riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange ariko urumva sinzi wenda ikintu cyitwa wenda amategeko sinayize sinje no kuyavuguruza ariko umuntu wibye miliyoni icumi akazahanishwa miliyoni eshatu hari ukuntu ngira ngo ubutabera ngira ngo bukwiye kuzakosora ako kagingo kubera ko nyine uribaza se niba umuntu nyine ashobora kwiba miliyoni icumi akaziriganya umuntu amwizeza ngo kumusengera noneho ukazasanga wa muntu baziriganyije ukazasanga we ahanishijwe ukazasanga wahanishijwe ahanishijwe gutanga ngo miliyoni eshanu ngira ngo sinzi neza ukuntu byaba bimeze gusa nyine abantu bitwararike umuntu yiza akenshi bano bantu basengera abantu usanga babizeza nabo ibintu batagira umuntu araza ngo ndagusengera ngo ubone visa naranaherekeza umuntu i Kanombe umuntu araza ngo ndagusengera ngo ubone inzu aracyakodesha iyo mana igutuma ku muntu wowe itarabanza kukwibwira ituma uri buze kumesha umugisha wo nawe utarawubona iyo mana ntabwo ibaho imana sinzi ukuntu wenda abantu bayifashe ibintu byayo nabonye abantu babigize akazi aho usanga umuntu ashaka kubyaza umusaruro umurimo w'imana umuntu agafata bibiliya akayigira akazi agafata bibiliya akayigira nyine ibintu biri aho ngaho yagize igishoro miliyoni icumi gusa ku muntu uzamusengera ngo akire indwara ngo amarangiye
uyu mupasiteri nigeze kubona video ye akize umuntu ngo wagenda agatabasha kugenda ndabyitegereza mbona ukuntu bikora ndavuga ni abantu bakwiye gushishoza ni nabyo bihora yibutsa abantu gushishoza ni ibintu bigayitse kubona umuntu nyine agiye kwiba umwizera we none se ugira ngo uyu muntu nubwo wenda yazafungurwa ugira ngo nk'uyu mwizera wazamugaruka imbere ngo urimo kubwiriza se ntabwo bishoboka biragoye uyu mubwiriza ntiwazagaruka imbere y'uyu mwizera ushobora no kujya ku ruhimba agahita asohoka akagenda bitewe n'uko njya kubonye nk'umuntu w'umwesikoro njya kubonye nk'umuntu nyine udafite ikintu namba mumariye uretse kumubyaza umusaruro uretse gucuruza ijambo ry'imana twaherewe ubuntu gukizwa n'ubuntu igitambo kiri ahera cyatamurutsemo kabiri gukizwa n'ubuntu si impamvu wenda abantu bashaka kubigira bizinesi abantu bashaka kubigira poroje jya kumva ko umuntu yariraho umwaka umwe bibiri itatu ariko nigihe mubwire ko satana ahemba nabi ntabwo bino bintu biramba pe njye nababwiza ukuri ko bino bintu bitaramba bino bintu ntabwo biramba birangira nabi birangira nyine satana agutamaje nyine wakwibaza ngo uyu mwizera ahandi uzasanga noneho ikintu kigiye kubaho ni uko mu muhanda bavuga ngo ugiye gusengera hano kwa mupasiteri w'umujura noneho kumva noneho ko afatanyije n'umugore we ngo nyine bakoze timu yo kurya ibiceri by'abantu akurikiranyweho icyaha ntabwo kiramuhama ariko no kuba nyine ukurikiranyweho nabwo ni uko nyine hari ibimenyetso biba byatanzwe ko umuntu akurikiranwaho kuko nyine hari ibimenyetso runaka byashingiweho rero navuga ko ni ibintu bibabaje ni ibintu biteye isoni rwose biteye isoni n'ikimwaro kubona umupasiteri umubwiriza ntekereza ko nari nzi ko buriya yongo yababereye isomo ko abantu nabo ntabwo bumva imana yumva buri wese uyitakiye imana iramwumva igihe n'ubusaba gusa ni ukuyitega amatwi ni ugutega amatwi imana ikawukorera itangazo ikawukorera ibikomeye umuntu wese yasenga imana ijuru rirafunguye ijuru rihora ngo riri maso niko abadivanisite baririmbye ntekereza ko birababaje kubona umuntu ashobora gukina n'amarangamutima y'abantu abizeye ubujura bushukana kuza njyewe wenda ndakwizeza kukugira ibingibi ndakwizeza kukuvura ndakwizeza kugusengera ukabona viza yongwe nari nzi ko yabasigiye isomo nzi ko yongwe yabasigiye isomo ariko mbabajwe n'uko yongwe nta somo yabasigiye pe birababaje cyane uyu mudamu se bano bana se basigaye mu rugo ntibagiye kubarenganira baziza ababyeyi kugira ngo n'umubyeyi w'umugore akoze yamugira inama gute kandi wenda ariho bakura ituro ibintu byaje byitwa ituro ntekereza ko ni ibintu bikwiye nabyo kubarwa ngira ngo ahubwo bitwereka hajyamo imbaraga nyinshi bigacika kubireze abantu ziba abatubuzi biza aba diaspora wenda ahubwo ngiye natunguwe no kubona ari umuntu ngo basenganaga n'abandi kujya no mu diaspora kubona abantu akenshi bifatira aba diaspora niba usanga nyine usanga umuntu ngo yararozwe undi ndagusengera ukire ndirukana abadayimoni ndagusengera ubona urubyaro ndagusengera ugere gutya ariko ukazasanga fayinari mu by'ukuri ni ubwesikora njyewe reka wenda sinzi wenda ntabwo niba watindiye se yambakora ibiganiro birebire kugeza mukunze ibyo dukora twaba dukora birebire ariko nubona umuntu akubwiye ngo ndagusengera ariko ubanza ushyire kuri momo menya ko uwo muntu ari umutekamutwe direkiti umuntu akubwiye ngo ubanza ushyire ngo kuri momo ngo ngusenge uyu muntu umenya ko ari umwesiko agakiza twagaherewe ubuntu wenda umuntu ushobora kumuha ishimwe nk'uko umuntu ajya no muri resitora agatanga tipu kumva umuntu uyu muntu waguhaye miliyoni icumi kugira ngo umusengere uramutse umusengeye ku buntu agakira iyo ndwara na mirongo itatu yaziguha ariko ntabwo biba byiswe ikiguzi biba byiswe ishimwe nk'uko umuntu ajya gushima imana mu rusengero ati imana yankoreye ibi imana yankoreye ibi reka nanga ituro ry'ishimwe aho divanisite turabigira sinzi mu yandi madini niba bibamo ariko birababaje nyine birababaje bakurikiranye nk'icyo cyaha bakaba bafunze ubwo navuga ko wenda ibindi umuntu wenda azakurikirana urumva rero ugasanga mu by'ukuri ni ibintu bibabaje birababaje
noneho icyaha cyo gusebanya hakoreshejwe amafoto y'urukozasoni buriya biriya bihano nababwiye ruguru ni iby'ubujura bushukana urumva noneho icyaha cyo gusebanya hakoreshejwe amafoto y'urukozasoni cyo gihanishwa igihano kitari munsi y'umwaka umwe ariko kitarengeje imyaka itatu niho hazabiri hagati y'ibihumbi ijana n'ibihumbi magana atatu niba umuntu avuze n'ibyo byose ngira ngo bino bintu sinzi nta kibazo nibwo rero irasaba abantu bose kugendera kure ibintu biganisha ku gukora icyaha no gukurikiza amategeko igasaba abavugabutumwa kubintangarugero nibyo bintu nababwiye ndababwira ni buriya umuvugabutumwa niwe muntu wa mbere wo kwirera ukwerera umuntu imbuto nababwiye wa mupadiri wafashe umwana ku ngufu mu myaka 15 mu kigo yari ashinzwe yayoboraga uwo muntu umubyeyi yohereje umwana ku ishuri baho bagiye bati wenda mushyiriye abarezi bagenzi banyu ababyeyi bagenzi banyu aho ugasanga ikintu cy'ikigabo gifashe umwana ku ngufu ushobora no gusanga rutabe cyangwa se bibamuruta umwana wakabaye ari uwo cyangwa akaba ari n'umwuzukuru we rero nyamuneka hari abantu bakabaye intangarugero ku bandi niba uri umupasiteri niba uri bishop niba uri apotiri ukaba uterera imbuto abizera bawe bizagera gute se niba bakubona kuri umwesikoro bizagorana ko uzabigisha ngo kwesikoro ni icyaha rero sinavuga byinshi ariko ni ikiganiro mba nkoze mbabaye ariko impande zombi yaba abapasiteri bakamaturo nyamuneka ituro si ikiguzi ni ishimwe ry'iby'imana yakoreye umuntu ikindi namwe mutanga amafaranga mukoresha ubwenge umuntu aragusaba amafaranga gusengere ni akazi gusenga mwabigize ikiraka mwabigize bizinesi umunsi mu gitondo umuntu wabyuka agashinga urusengero turashimire leta ko yagiye igabanya ku kajagari ugasanga umuntu yashinze itente arimo arasengeramo abantu arimo arakuramo urusengero ibintu bigayitse ugasanga umuntu nyine nta yindi bizinesi yashoboye ati ngiye tayari ubu ngiye kujya nirira amaturo n'icya cumi ngiye gukodesha akazu hano nkahita nandika wenda Patrick Church Patrick Holy Church ugasanga umuntu yakodesheje igipangu runaka akigira urusengero ibyumba saturamo hagati igihogere kiba urusengero abantu baribwa amafaranga nabo mwihangane uyu munsi si ndi mukoresha ubwenge umuntu araza akakurya amafaranga yawe mu bintu by'amafuti ngo agiye gusengera byabanje agasenga z'uko zamuhitura ubundi z'uba wizeye gute ko ibyo bintu bizabaho niba umuntu akwishyuza mbere ni ikiguzi se ni konsiritasiyo ugiye kwa muganga hasanzwe kugira ngo wishyure ngo miliyoni icumi ngo musenge kuki mutiga aho ngaho ni ko utanga amafaranga none si ku buyaka iyo ngo ikore ibyo yazize kuki utigiraho reka nisoreze mukore sabusikarabu tubane mu biganiro byacu bitaha